Au regard de faits qui précèdent, les conseils supérieurs de la défense demandent au gouvernement 1. D'expulser dans les 48 heures suivant sa notification M. Vincent Karega, ambassadeur plénipotentiaire du Rwanda en poste en République démocratique du Congo. Kwirukana ambassadeur. Kwirukana ambassadeur mu gihugu. Donc amugira persona non grata. Ni nous une étape ibanziriza rupture des relations diplomatiques. Wera ntabwo ntituracu mubano. Ariko niwe uzakurikira. Kuko bikabanziriza période y'intambara ifunguye ifungura igaragara ku mugaragaro intambara y'amasasu kandi ubure niyo biganisha urebye imvugo ya Tshisekedi ukareba bira bibera kuri Goma ukareba ikintu abasirikare ba Kongo batsindwa ariko bakinangira niho biganisha bakwirukana ambasadere bizakurikizaho kwirukana ba diplomate bose no gufunga ambasade no guhamagaza ambasaderi wabo cyangwa se urwana ntirwabikora kuko urwana ntabwo ruhubuka baba bamuhamagaza ambasaderi wabo undi muri politiki muri diplomasi abo ibyo bita la réciprocité igihugu gikoze ikintu kigukoreye ikintu nabo ukora igisa nacyo buri bundi urwanda rufite guhubuka kuko nta urwana ntirushaka intambara na Kongo ntabwo rushaka intambara na Kongo Warabwira ati mukemure ibibazo biri iwanyu ntacyo dupfa namwe turabaturanye turabavandimwe tubane mahoro tubane kivandimwe abandi ntibabishake ngo ni mwebwe mudutera ikigaragaza ko mudutera ni musubira na ambasaderi wanyu rero bavuga ati mutware wa diplomate wanyu ambasade turayifunze ambasaderi wacu utaha bakarasa bagatera kurabona nibyo yitegura ubirebye niko nicyo nibyo bategura iriya mico yo kutoroshya no kudashaka kuvugana neza ni ikintu gifite intego ntego no kurwana kuko urabona urwana rubabwira ababwira ati aba bantu ba M23 barwana na abantu barwanira inyungu barwanira uburenganzira bwabo aho ngaho ni iwabo kandi ubirebye nibyo ibirebye ni amateka kiriya kibazo rero kiri Kongo gishobora no kubamo ni amateka kiriya kibazo rero kiri Kongo gishobora no kuba muri Uganda na IDC Tanzania ntibyapfa kuza gusa kuko n'Abongereza kandi natwe turi muri East African Community kandi East African Community igamije kubanisha abantu Kongo nayo yinjiyemo birabarakaza byarakaje IDC birakaza Ababiligi birakaza Kiliziya Gatolika ati muraducitse mugiye muri sisitemu y'Abongereza n'Abanyamerika reka tubereke sasa ntibiriya nta bindi ushaka ibindi byacoga byose bikabatera umujinya rero buri iriya ntambara Tshisekedi uzi ko yabanje gushaka kumvikana na perezida wacu uzi ko bajyaga bagenda n'abafatanya akaboko bari inshuti ariko mukanya kubusa ibyo nibikwereka umuntu udafite personalite umuntu usunikwa n'abandi akora ibintu bitumvikana uko kayibanda yakoraga ibintu bitumvikana mu Rwanda niko Tshisekedi niwe akora nka biriya bitumvikana muri Kongo ni umurongo umwe ugenda ukurikirana intambara muri Kongo ntayizaba barishaka ariko ntibazayishobora kubera kurabona deja M23 iri hafi ya Goma none se Goma ko ariho nyine bafite baturuka barwana batera u Rwanda ahandi baca ni he muri indege umunsi bafashe ikibuga cy'indege indege zizava Kinshasa ariko uzi Kinshasa na Goma ukuntu hareshya disanse urebe ririya shyamba ni kimwe no kuwakompara ntuza Uburayi na Afurika Mediterane hagati ahantu bonyine bashobora kuhateresa ni kuri Goma kuri Goma se niyamara gufatwa bazaca he nibuka kandi wafashe Goma nibuka baba yahafashe
Donc il a un bon avis. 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 Quand la politique, l'idéologie ethnologique, à base de l'Afrique, il Afrika, a choix de faire quoi. Il m'a envoyé. Bari barashize bishwe n'ubukene indwara z'ibyorezo za usoma ibyo bita la peste le choléra la fièvre la grippe espagnole zirangwara zo zabaga zarabamaze bari abantu batindi batinda batindi batagira urwa rwo kwishima bakizwa n'ikirero burayi ntabwo habayo za minere mu butaka ubutaka bwabo ni butoya kandi ni benshi cyane rero bakuru butuzi hanze bakizwa na Mediterane na Ocea Atlantique bakijwe n'inyanja donc badacuruje ntibabaho mushuza kwabonika no kwiba no kwambura no kurasa no kwica niyo politiki yabo muri Afrika nuko bayifata ntibazi ko dutekereza neza ntibazi ko abarabizi ariko bagakora bagakora ku buryo bigaragara ko tudatekereza nabatekereza bakabica abategeze bakabirukana bagakora genocide bira byose no kubera iki gutinya byanda kubiye tusifobi gutinya abami b'u Rwanda bira ni ibintu by'amateka kuri ko amateka nuko nguko bora rero bira nti burayi abanyafrika bakangutse bose bagashyira hamwe me burayi bw'abakomera amashyi ndakubwira ndakubwiza ukuri uretse n'uburayi n'abashinwa buriya bashinwa nabo nicyo kimwe nabo ni benshi cyane bafite igihugu ubushobozi bwabo burenze umubare w'abantu nako buri munsi y'umubare w'abantu nta mabuye bafite nabo buriya bashaka Afurika nabo igihugu buriya kikize cyonyine ku isi gifite ubushobozi ni Rusiya buriya Rusiya yakize cyane ifite ibintu byose irusha na Amerika buri Amerika ntabwo ari cyo kimwe na Rusiya Amerika nini ni yego ariko ubutuze bwawo ntabwo uri n'ubwa Rusiya donc nyuma ya Afurika buriya Rusiya ni ikize ariko Burayi nta kintu Aziya nta kintu kandi noneho Aziya nshaka kuvuga ntabwo ari moyenoriya ndashaka kuvuga iyo hirya iyo hirya rero abantu bakomeye barabo ntibakomeye abarabo nabo bameze nkatwe kubera amateka nabo nyine urumva rero Afrika iramutse ikangutse ubu ngubu tangiye kujya batuka abafaransa hehe na hehe ariko n'abafaransa bavuga gusa ariko ntibavuga sisitemu zose z'ubukoroni kuko urabona ekonomi icyo bita ekonomi de traite ni ukuvuga yuko Afrika itunze ibintu byinshi ariko idashobora kwicukurira idashobora kwihindurira ngo ibigire ibivanemo ibintu bishobora gukoresha transformation rero abazungu baraza akabigura bakabijyana bakabitransforma bakabitugarurira tukabigura donc tugakora muri urwo ngurwo muri gatibe gatoki ibyo nibyo bitunze burayi rero biramuse bivuyeho abanyaburayi bakena cyangwa se bakaba bakozi bacu hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwamumare no kurinda imuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere
niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi. Yes we can. Yes we can. Yes we can. Ibiganu mutegurirwa na Twishime Jean d'Office.